Turashima Imana yabanye natwe muri iyi minsi itambutse yaturinze tukaba twongeye kugaruka kugira ngo dusangire ijambo ry'Imana izina ry'Imana yacu rihabwe icyubahiro. Uyu ni umunsi rero Imana yaremye kugira ngo tuwishimiremo kandi tunezererwemo. Turashimira Imana yabaye yo kwizerwa ku buzima bwacu ndetse namwe yarabarinze, niyo mpamvu twongeye kubona uyu mwanya wo kuvuga ijambo ry'Imana. Reka dushimire Imana hanyuma twingire mu ijambo ry'Imana. Mwami Imana yacu, turagushimiye uhabwa icyubahiro, ushirwe hejuru, uri Imana yo kwizerwa. Turagushimira ko wabanye natwe, waraturinze, wagendanye natwe intambwe ku yindi, waraturinze, wabanye natwe, twabonye ukuboko kwawe, warakoze. Reka uyu mwanya w'ijambo utubere umwanya mwiza wo kongera kwiga no gusobanukirwa kugira ngo tuyoborwe n'ijambo ryawe Mwami. Urakoze Nyiringabo kubana nanjye, kubana na bene data banteze amatwi banandeba kugira ngo bashobore gufashwa n'ijambo ryawe. Ijambo ryawe nitabaza rimurikira ibirenge byacu ndetse niryo rituyobora muri uru rugendo rugana iwawe mu ijuru. Turagushimiye Mwuka Wera kudufasha no kudushoboza gukora uyu murimo mwiza. Icyubahiro kibi cyawe mu izina rya Yesu, amen. Turashimira Imana kubw'ijambo ryayo tugiye gusangira uyu munsi, kandi twifuza kugira ngo dukomeze turisangire ndetse turisangize n'abandi. Dukora subscribe kuri iyi channel yacu kugira ngo dukomeze gusangiza abantu ijambo ry'Imana. Turasoma mu itangiriro ibice 28 duhereye ku murongo wa 10, turaza kugeza ku murongo wa 15, ariko turaza gukomeza gusoma n'ahandi hatandukanye kugira ngo tuze kumva neza icyo Imana ivugana natwe muri iki gitondo. Itangiriro ibice 28 kuva ku murongo wa 10 aravuga ngo Yakobo ava i Berisheba aragenda yerekeje i Harani, agera ahantu araharara buracya kuko izuba ryari rigeze yari rirenze, yenda ibuye mu mabuye yaho araryisegura, aryamaho arasinzira ararota, abona urwego rushinze hasi kugeza ku mutwe mu ijuru. Abamarayika b'Imana baruzamukiragaho bakarumanukiraho, kandi Uwiteka yarahagaze hejuru yarwo. Aramubwira ati, ndi Uwiteka Imana ya sogokuru Abrahamu, Imana ya Isaka, iki gihugu uryamyemo nzakiguha ubwawe n'urubyaro rwawe, n'urubyaro rwawe ruzahwana n'umukungugu wo hasi. Uzakwira uburengerazuba n'iburasirazuba, n'ikasikazi n'ikusi, kandi muri wowe no mu rubyaro rwawe nimwo imiryango yose yo mu isi izaherwa umugisha. Dore ndi kumwe nawe, nzakurinda aho uzajya hose, kandi nzakugarura muri iki gihugu, kuko ntazagusiga ntarakora ibyo nkubwiye. Aya ni amagambo yumvikana avugwa ku mugabo witwa Yakobo. Yakobo wavuye iwabo asa naho ahunze mukuru we Esau, yaramaze kuhemukira ndetse amuriganyije umugisha, aragenda ajya agiye kwa nyirarume Labani kugira ngo arebe ko yahungirayo, ndetse nagerayo abone ko yahunga umujinya wa mukuru we. Bibiliya iratubwiye ngo aragenda arimo gushakisha inzira, agenda yarushye n'urugendo rurerure cyane, ageza ahantu hitwa Berisheba. Aho hantu ngo bumwiriraho burira, hanyuma araryama, fata ibuye ryo mu mabuye yaho hantu araryisegura. Iyo tugira umwanya uhagije cyangwa se ntidushake kuvanga ibintu, twari kuvuga kuri ayo mabuye, ibuye ryo mu mabuye yaho hantu nabyo ubwabyo n'indi sanganyamatsiko dushobora kuvugaho igihe kirekire. Ararifata araryisegura, amaze kuryisegura agira inzozi, abona urwego rushinze hasi aho yari ari, ndetse rukageza umutwe warwo mu ijuru, aho yabonye abamarayika bamanuka, abandi bazamuka, abandi bamanuka. Arebye hejuru y'urwo rwego, abona Uwiteka Nyiringabo Imana ya Isirayeli yicaye aho hantu. Ako kanya Uwiteka aramwiyereka, aramubwira ngo ndi Uwiteka Imana ya sogokuru Abrahamu.
Uwiteka atangira kumuha amasezerano aramubwira ngo iki gihugu ryamyemo nzakiguhaho n'urubyaro rwawe. Aramubwira ngo kandi urubyaro rwawe nirwo ruzaba isoko y'umugisha y'abatuye isi bose. Maze arongera aramubwira ati ubwoko bwawe buzaba nibwo nzahera mu isi yose umugisha. Aramusezerana amubwira ngo sinzagusiga, nzakurinda aho ujya uzajya hose nzabana nawe, ibyo uzakora byose nzabana nawe, uko uzamera kose nzaba ndi kumwe nawe, sinzagusiga ntarasohoza icyo nakubwiye. Haleluya. Ayo magambo kuri Yakobo yari amagambo meza, yari amagambo y'ingenzi. Yakobo yari ayakeneye mu ntege nke yari afite, mu bibazo yari arimo, mu buhunzi yari arimo, mu nzira, mu rugendo rurerure rw'inzitane yari arimo. Yari akeneye amagambo akomeye nk'ayo ngayo. Ndabizi ko nawe ushobora kuba uri mu gihirahiro, utazi aho uvuye n'aho ugiye, utazi uko urugendo rwawe ruzamera, utazi uko ibintu bizagenda, ariko ukeneye amagambo y'ihumure. Ukeneye amagambo Imana ishobora kukubwira, ikakubwira ngo sinzagusiga, ikakubwira ngo nzabana naho uzajya hose, kandi sinzakuvaho, sinzakureka ntarasohoza icyo nkubwiye icyo ngicyo. Hari ijambo nshaka ko tuganira uyu munsi. Iryo jambo ravuga ngo imyitwarire y'umunyamasezerano. Imyitwarire y'umunyamasezerano. Ni gute umuntu wahawe amasezerano agenda? Ni gute umuntu ufite amasezerano y'Imana yitwara? Ni gute bigenda? Umunyamasezerano agenda ate? Ese ubundi ndinde? Ese ubundi amasezerano ni iki? Ni ibintu tukunda kuganiraho kenshi, dukunda kuvuga, ugahura n'umuntu akakubwira ngo je mfite amasezerano, sinzapfata rasohora, jewe mfite amasezerano, Imana izangirira neza. Mbese ugasanga abantu barakubwira amasezerano. Kandi koko iyo dusenga, iyo dushaka mu maso h'Imana, Imana yumva gusenga kwacu. Iyo yumvishe gusenga kwacu, itegura ibisubizo by'amasengesho yacu. Iyo tubyizeye, twakira ayo masezerano, twakira ibyo Imana idusezeranya mu ijambo ryayo, tukabigenderamo. Bamwe babwiwe n'abahanuzi yuko Imana izabagirira neza, izabazanira urushako rwiza, izabaha abana beza, izabaha ubutunzi, izagira neza mu buryo bumwe cyangwa se ubundi. Abandi basomye ijambo ry'Imana, ijambo ry'Imana ryuzuyemo amasezerano, hamwe Imana iravuga muri Yeremiya 29, hamwe iravuga ngo nzibyo nibwira nzabagirira si bibi ahubwo ni byiza. Ahandi akavuga ngo musabe muzahabwa, mushake muzabona, mukomange muzakingurirwa. Ahandi hakavuga amasezerano menshi, ntabaza, ndagutabara, nkwereka ibiruhije, bikomeye utamenya. Mbese hari amasezerano menshi cyane Imana iduha binyuze mu ijambo ryayo. Iyo rero twasobanukiwe yuko twahawe isezerano n'Imana, ko hari icyo Imana ishaka gukora mu buzima bwacu, rwose yabwiye Yeremiya aramubwira ngo ndinde ijambo ryanjye. Iyo navuze ijambo, iyo noherije ijambo, iyo natanze ijambo, ndaririnda kugira ngo nzarisohoze, kandi ndirinda imyaka ibihumbi n'ibihumbi kugeza ubwo ndisohoje. Noneho rero tukibaza ngo uyu muntu wahawe amasezerano, uyu muntu wakiriye amasezerano, uyu muntu washizwe muri uwo murongo w'amasezerano, twibuke iki ngiki. Twibuke ko amasezerano Imana iduha abafite abahuriyeho n'impande ebyiri. Impande ebyiri zihurira ku masezerano ni uruhande rwacu, wowe nk'umuntu, n'uruhande rw'Imana. Muri ayo masezerano haba harimo igice Imana izasohoza, haba harimo n'igice umuntu nawe azasohoza. Ni ukuvuga ngo nzakora iki, nawe uzakora kiriya. Ibintu byose Imana idusezeranije, amasezerano yose dusezeranije, abafitemo inshingano zacu, abafitemo ndetse na n'icyo Imana izakora. Imana yabwiye Yosuwa iramubwira ngo sinzagusiga, sinzaguhana, nzabana nawe nk'uko nabanaga n'umugaragu wanjye Mose, kandi aho uzakandagira hose ndahaguhaye. Imana imuha amasezerano akomeye, iramubwira ngo ndatangira kugukuza, iramubwira ngo nta muntu uzarinda guhagarara imbere yawe.
igeze kuri responsabilité cyangwa se igeze ku nshingano Yosuwa agomba gukora iramubwira ngo ucyakora ushikame kandi ukomere ubone uko witondera amategeko yanjye byanditswe muri iki gitabo byose ntuzarorere kubitekerezaho ku manywa na nijoro ntuzabiki buryo cyangwa se ibumoso uzabigenderemo nibwo uzashobora guhirwa mu nzira zawe zose mu yandi magambo Imana yashakaga yuko Yosuwa ahirwa yari yiteguye kumujya imbere yiteguye kumuha ubutaka kumuha gakondo yiteguye kumwambika imbaraga yiteguye kumuneshereza abanzi be bose yiteguye kumushyiramo imbaraga zizatuma yinjiza ubwoko bwa Isiraeli mu gihugu ariko nanone nawe yari afite inshingano zo kwitondera amategeko yose umugaragu w'Imana Mose yari yaramubwiye ndetse na Imana yamuhaye kugira ngo ayitondere ayagenderemo adaciburyo cyangwa se ibumoso Nukuvuga ngo iyo umwe muri bo ataza kubahiriza cyane cyane uruhande rwacu nk'abantu nirwo ruba rufite ibyo rugomba kwitondera hanyuma uruhande rw'Imana Imana niyo kwizerwa Imana irakiranuka Imana ntibeshya ibyivuze byose no kubisohoza irabisohoza rero amasezerano igihe cyose haba hari mu ruhare rw'Imana harimo n'uruhare rwacu abantu benshi ntibabizi bicara ku masezerano bakavuga ngo yaradusezeranije izasohoza ibyo yavuze bakiryamira bakibyinira mbese bagakora ibyo bishakiye ntacyo bibabwiye bakajya babitotomba ahubwo bibaza bati kuki Imana idasohoza icyo yavuze niye mpamvu ituma Imana idasohoza icyo yavuze biterwa n'iki ariko cyabiteye nuko utakoze uruhande rwawe yanjye nuko utakoze uruhande rwawe wategereje Imana gusa witwara uko ushaka ndashaka no gusobanura iki ngiki abantu bajya bavuga yuko amasezerano agomba gusohora Imana yatanze agomba gusohora byanze bikunze ntabwo ari byo amasezerano Imana irayatanga ariko iyo tutahagaze mu mwanya wacu rwose byarangira dasohoye wapfa hari uwigeze kutubwira ngo sinzapfa ngo itarabisohoza ngo kubera ko yayampaye izanandinda uko nagenda uko ariko kose Imana izandinda sinzapfa ntarayabona uzapfa rwose bagushingure mbese uzatangara nawe ndabaho urugero musaza witwa Eli yari umutambyi mu gitabo cya mbere cya Samueli ayo makuru wayabona yari umutambyi Imana yaravuze ngo nari nararahiye yuko wowe Eli uzaba umutambyi imbere yanjye iteka ryose wowe n'abazagukomokaho bose n'umuryango wawe muzaba batambyi imbere yanjye iteka ryose ariko noneho ntibikabeho kubera iki byatewe n'iki Eli ntiyashoboye guhagarara neza mu nshingano ze kuko hari icyo Imana yamwemereye kuzaba umutambyi iteka ryose hari n'icyo yamuhaye nka responsabilité cyangwa nk'inshingano ugomba kwitonda ugomba gukora uyu murimo neza mu bwizerwa mu bunyangamugayo mu kwera mu gukiranuka mu gukora icyo ngusabye maze rero Eli aza guteshuka abana be rwose bagakora amafuti bagakora ibyaha ku gicaniro bakora ibyaha mu bitambo bagakora ubusambanyi bagakora ibintu bidakorwa Imana ikamubwira ati cyaha bari abana bawe bakureho bari barabikora nabi Eli biramunanira bimunaniye Imana iramusura iramubwira ngo nari nariyemeje yuko mu yandi magambo nari naraguhaye amasezerano avuga yuko uzaba imbere yanjye uzaba umutambyi imbere yanjye nari naraguhaye amasezerano yuko uzaba umutambyi imbere yanjye ariko noneho ntibikabeho noneho ndabihinduye kubera imyitwarire yawe kubera imigendere yawe amasezerano yanjye nyakuyeho Eli yarapfuye atayabonye nuko niko natwe twapfa tutayabonye turamutse tutubahirije uruhande rwacu icyo cyumvikane neza cyane So ndiyo ndavuga ku myitwarire y'umunyamasezerano imyitwarire umunyamasezerano yitwara ate umunyamasezerano agomba kuba meza ate Yakobo ageze i Berisheba araryamye afite ibibazo bitandukanye aguye agacuho arasinziriye Imana iramwiyeretse Imana imuhaye amasezerano ni gute Yakobo agomba kwitwara buriya
hari ikindi kintu nkwiriye kuvuga ahangaha nkibwira bene data bakijwe bakiri Yesu Kristo mwami n'umukiza mu buzima bwabo nuko akenshi cyane bantu bahabwa amasezerano bagakeka ko batandukanye n'intambara zose batandukanye n'ibibazo byose mbese bagiye kugenda bemiye bavuga bati rwose ibintu bigiye kugenda neza uko niko Yakobo niko Yosefu byamugendekeye amaze kurota Imana imweretse yuko azaba umutware uzaba umutware kuri bakuru be umutware kuri se na nyina yabyutse mu gitondo yikubita mu gituza aravuga ati mwebwe nabayoboye ariko kugira ngo amasezerano azasohore byatwaye igihe byanyuze mu ntambara byanyuze mu bibazo byanyuze mu bintu bitandukanye bamuta mu mwobo kubera iryo shari niki bamukuramo baramugurisha aragenda ajya kwa Potifa abayo kwa Potifa ararengana bamujugunya mu nzu y'imbohe mu byukuri iyo nzira yose isa naho ari inzira y'inzitane yajyanaga ku masezerano nimba ufite amasezerano y'Imana rwose tangira ugira imyitwarire uhitwara muri ayo masezerano kuko azasohora uruhande rwawe nirwitwara neza nubasha gutunganya ibigomba gutunganya amasezerano azasohora kuko ijambo ry'Imana rivuga ngo hahirwa uwizera yuko ibyo yabwiwe n'umwami Imana bizasohora hatabuzeho na gatoyi ndaza kugaruka ku nkuru ya Yosefu mu mwanya ariko reka ndaza kugaruka ku nkuru ya Yakobo niyo twasomye hanyuma ariko reka turebe ibintu nka bitatu by'ingenzi umunyamasezerano akwiriye kwirinda cyangwa se kwitwararika cyangwa se kumenya neza uburyo akwiriye kubyitwaramo icya mbere umunyamasezerano akwiye kwirinda n'ukuvuga ngo n'ukwirinda ubwe kwirinda kwera kwe gutungana kwe kwirinda yuko umwanzi yamuvana mu masezerano bibira avuga ngo nta ngo ntituzakorwa n'isoni ngo ntituzakorwa n'isoni keretse abazava mu masezerano ari nta mpamvu nibo bazakorwa n'isoni so kwirinda aha nukurinda ukugenda nukurinda ubuzima bwawe bugakomeza bugatunganira Imana kugira ngo utaza kuza gutakaza wa murongo mumenye yuko umwanzi Satani iyo aturwanya tubona dusatira tubona duteza intambara ahe kenshi ntabwo ari twarwanya si jyewe Pastor Gatete si mwene data wundi arwanya nk'izina nk'umuntu runaka ahubwo uwo mwanzi arwanya amasezerano y'Imana ari mu buzima bwacu arwanya umugambi w'Imana Imana dufiteho arabizi ko Imana dufiteho umugambi mwiza arabizi ko Imana izasohoza umugambi wayo arabizi byose iby'Imana ishaka gukora ibyo nibyo arwanya niyo mpamvu iyo rwose utabyitayeho cyangwa se wigiriye mu zindi nzira arakwihorera ariko iyo uri umunyamasezerano kandi uyagendamo neza arakurwanya iyo usomye mu gitabo cyo kuva ibice 32 kuva ku murongo wa 15 hari inkuru ihari sindi buyijyemo ngo nyitindeho ndashaka kuvuga ko Mose yazamutse ku musozi ajya gusenga ajya gushaka Imana mu gihe arimo gusenga Mose abasigaye Israeli abasigaye mu ngando mu mahema ngo babona Mose aratinze baravuga bati wa mugabo ntituzi iyo yagiye wa mugabo ntituzi ibye none rero Aroni we wasigaye ngaha dukorere Imana turemera igishushanyo tukikubita imbere mbese tukiramye dukumbuye gusenga abakorera ikimasa muri zahabu bari bafite mu matwi yabo n'izindi abakora ikimasa batangira kukikubita imbere bavuga ngo rwose ni wowe Imana yadukuye muri Egiputa ni wowe Imana ibana natwe ni wowe uturinda amajya n'amaza ni wowe waduhaye manu ni wowe watugiriye neza bakomeza kwiramya icyo kimasa Mose ari ku musozi iminsi 40 irangiye Imana imuha amasezerano Imana imuha mandate Imana imuha ibyo gukora biravuga ngo yamuhaye ibisate bibiri by'amabuye yanditseho amateyi ibihamya mabuye y'ibihamya ndetse handitseho amategeko irayamuha kugira ngo ayatware cyari ikintu gikomeye cyane Imana yari ikoze maze Mose ngo aramanuka amanukana bya bisate bibiri arabimanukana ngo ageze hafi y'ingando y'Abisirayeli ngo yumva bariho barabyina barasakuza ngo avugana na Yosua murabizi ko bajyaga bajyana Yosua akamurindirira ahantu iyo minsi yose hanyuma barabanukana Yosua aramubwira ati ariko ayo majwi uko nyumva ntabwo ari amajwi y'ababyina
ntago ari amajwi y'abantu basakuza kubera ko banesheje cyangwa se bataka kubera ko baneshejwe ahubwo basa n'abarimo babyina ageze imbere yabo abona ikimasa abona bari barakikubitira imbere bakiramya bakibyinira umujinya n'uburakari burazamuka buragurumana ariko bibiri ivuga ngo afata bya bisate bibiri by'amabuye abikubita hasi birasandara birameneka mwari magambo yananiwe kurinda gukontrola uburakari bwe nibyo yari afite nibyo yarazanye na bya bindi Imana yari yamuhaye byose akubita hasi iyo ukomeje gusoma icyo gice ureba uburyo yatangiye kubicara ahamagara abantu bari ku ruhande rw'Uwiteka abandi basigaye barabatikura ngo uwo munsi ngo hapfuye abantu bagera mu 700 uko kutirinda no kutifata no kutikomeza no kutirinda kugira ngo ugumane ubutunzi Imana yaguhaye cyangwa se ugumane ibyo Imana yagusezeranije ugumane umurage Imana yaguhaye ugumane cya kindi Imana yaguhaye na akaga gakomeye cyane umunyamasezerano rero wahawe amasezerano yagiye gusenga Imana yagize ibyo umubwira iyo ugaruka igihe cyose umwanza bari hafi aho ngaho kugira ngo agutere agusubize muri kamere kugira ngo ibyo wavanyeyo byose n'ibyo waguye n'Imana byose byiture hasi icyo ni ikintu umunyamasezerano agomba kwirinda uko byagenda uko ariko kose icya kabiri nuko umunyamasezerano agomba kurinda amasezerano ye agomba kurinda ibyo yahawe hari ukwirinda wowe ubwawe hari no kurinda ibyo wahawe iyo Imana ikubwiye ijambo rimwe iyo Imana isohoye ijambo rimwe mu kanwa kayo ikabikubwira ikabwira ngo mwana wanjye ngushizeho uburinzi bwanjye mwana wanjye ngushizeho ikimenyetso mwana wanjye ndi kumwe nawe nkuko Imana yabwiye Yakobo ikamubwira ngo sinzagusigaho uzajya hose kandi sinzakuvaho ntarabasha gusohoza no kurangiza ibyo nkubwiye iyo wumvise iryo jambo rivuye ku ntebe y'Imana n'umutungo udasanzwe ni trezor ni zahabu ukwiriye gutwara witwararitse ukwiriye kurinda ukwiriye kugendana n'umunezero mwinshi ukavuga ngo Uwiteka yambwiye ko atazigera nsiga yambwiye ko atazansiga tarasohora kuba atarabisohoza suko atazabisohoza ahubwo nuko igihe cye kalendari ye ntirabirangiza neza ariko nanjye ngomba kwitwara nk'umuntu ngomba kurinda ijambo Imana yambwiye bavandimwe iyo njya nkunda kubwira abantu nkababwira ngo mujye muprovoke Imana muyiprovoke ivuge nkunda umugabo witwa Abrahamu yarazi guprovoka Imana rwose aba bashyitsi ngo baramusuye b'abamarayika arabitegereza abona sabashyitsi basanzwe arabakira barangwa ati oya twihitiraga twagendaga tugiye hakurya icyakora twakubaza ibibazo nkabingahe barabimubaza arabareba aravuga ati aba bantu ntabwo ari abantu basanzwe ni Imana yansuye sinshobora kwemera ko Imana inyuraho ngo igende itansigiye ijambo Rambra shakati, haleluya, itansigi ijambo. Jushaki kinu chatumi mani gusigiri ijambo. Jushaki kinu imani chatumi mani vuga, ikuvugisha. Kukui wanyi jambo, rimu, riavuye mukanwa kimana, numutungu komeye cyane. Warigenderaho, wamara imyaka urigenderaho, wajunezerwa abandi bose bababaye, wajugira amahoro abandi bose bayatakaje, wajugira ibyiringiro abandi babibuze, kuki? Kuko utunze ijambo Imana yavuze, haleluya, ngo arabatekera ngo abwira Sara ngo atigira vuba vuba shiraho cyane imbabura vuba vuba, icomeka gira vuba vuba, gaze rwose reba kuki, barabaga ikimasa, barakibaga baratunganya, barababagira ikimasa babaha ibyo kurya. Abrahamu yarazi gutereta Imana yarazi gushaka kuvana mu Imana ijambo maze bararya ngo barangije kurya ngo baravuga ngo uyu munsi tuzongera tukugarukiho mu mwaka utaha nk'uyu munsi uzaba ufite umwana w'umuhungu uzaba ukikiye umwana w'umuhungu mu biganza byawe ije Imana yari bashoboye kwikuraho ijambo bashoboye kwivanaho ijambo iryo jambo bayivanyeho byatumye isezerano Imana yari yarabahaye imyaka 20 ninga yari ishize noneho bagira precision kuvuga ngo ntago bikiri mu kirere gusa ngo Imana izabikora ahubwo noneho tubonye precision y'umwaka n'umwaka utaha ibyo nabyo turabimenye kwakira ijambo ry'Imana rema ijambo ry'Imana ikintu kivuye mu kanwa k'Imana ni ikintu cyangombwa ni ikintu cy'ingenzi ariko kucyakira ni kimwe no kukirinda ni ikindi
tugomba kumenya uburyo turinda iryo jambo nababwiye inkuru za Yoshua. Yoshua yakiriye ijambo rimubwira ngo nta muntu uzahagarara imbere yawe, ntawe aho uzajya hose nta muntu uzahagarara imbere yawe. Yakiriye ijambo rimubwira ngo nza aho uzakandagira ndahaguhaye. Icyo jambo ni jambo rikomeye cyane, ni jambo wagenderaho mu buzima bwawe bwo kuvuga uti nta muntu uzahagarara imbere yanjye. Ariko noneho ukaririnda ukarigendana ukavuga uti ndabizi neza. Kandi uburyo bwo kuririnda ni ukuririndisha ijambo ry'Imana, ni ukuririndisha ijambo. Amasezerano abaririmbyi bajya baririmba ngo amasezerano yose Imana itanga yakomejwe n'amaraso, yakomejwe n'amaraso. Haleluya. Ni ukuvuga ngo iyo igihango cy'amaraso kigihari, amasezerano ashobora gukomera kandi ashobora gusohora. Ni ukuvuga ngo ni ugukomeza cya gihango, kugendera muri ayo masezerano, gukora iruhande rwawe, hanyuma Imana igasohoza ibyo yavuze. Nshuti yanjye, kwirinda ubwawe nicyo twavuze ko ari cyo cya mbere. Icya kabiri ni ukurinda amasezerano Imana yaguhaye. Ntabwo tuvuze ibintu byinshi, ariko twabivuga twazana bidevelopa n'ikindi gihe, uko umuntu arinda amasezerano ye, uko n'abagiye bayarinda kugeza ubwo yagiye asohora. Icya gatatu, umunyamasezerano agomba kwitegura intambara n'umwanzi. Iyo Imana isohoye ijambo ikavuga ngo nzakugirira ntya, ako kanya Satani nawe arahaguruka akavuga ngo nanjye sinzatuma bisohora. Reka nsubire kuri ya nkuru yanjye yo muri Yakobo. Yakobo aragiye, ageze kwa Labani. Agezeyo akunda umukobwa we witwa Rachel. Aramukunda, abaza nyirarume, aramubwira ati uyu mukobwa nambona gute? Baramubwira ati ni imyaka iyo 7 ugomba kumukorera kugira ngo ushobore kumuhabwa. Yakobo kubera ukuntu yaramukunze aravuga ati 7 ndayikora nk'ukora icyumweru kimwe. Aramukorera, mutendera, imyaka 7 irangira, kuko urukundo, umutima w'urukundo waramusunikaga. Arayikora, ayirangije, aho kugira ngo bamuhe Rachel yasabye yakoreye, ngo nijoro agiye kubona baramuzana, bamuzanira umuntu witwa Leya, umukobwa witwa Leya. Bibiliya avuga ngo yarebaga imirari nta n'igikundiro yari afite. Yakobo yikanguye mu joro gutya agiye kureba, abona n'umuntu ureba imirari bari kumwe nawe. Aravuga ati igitangazo kirabaye ko nashatse Rachel, Leya we bamuzanye bate. Aha rero niho nshaka gusubira ku byo navuze, mvuga ngo umunyamasezerano agomba kumenya ko amasezerano yageragezwa, agomba kumenya ko bitamubuza guhura n'intambara no guhura n'ikinyuranyo cy'ibyo yari yiteze. Ariko humura, nimba Imana yaraguhaye amasezerano, nubwo wanyura mu kinyuranyo, umunsi umwe bizasohora nk'uko Imana yabivuze. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Rero Satani ahora yitambitse gutya akavuga ngo ubwo ategereje kuzakira kiriya kintu, reka muguranire, reka muhe mubabaro mu mwanya w'ibyishimo, reka muhe ibibazo mu mwanya w'amahoro. Uko niko umwanzi akomeza kubikora buri gihe. Ariko icyo abakeneye ko dushidikanya ku masezerano Imana yaduhaye, abakeneye ko dushidikanya hanyuma tukabivamo. Maze yakira Leya, baramubwira ati no, iwacu nta mwana muto ntabwo ashobora gushyingirwa mbere y'umukuru. Aravuga ati genda shaka Rachel, bati indi myaka 7. Arayikora, arayirangiza, bamuha Rachel. Noneho agiye kwigendera, sebukwe aramubwira ati oya, ntabwo wajyana abakobwa banjye, abana banjye, uri umukene ntacyo ugira, urabanza ukorere n'umutungo hano n'amatungo uzashobora kubatungisha. Akora indi myaka 6 akorera amatungo kugira ngo abone ubutunzi buzashobora gutunga abagore be ndetse n'abana yari amaze kubyara. Muri iyo myaka 6 dore uko imibare yari imeze. Labani yaramubwiraga ati rero umukumbi wanjye dore nguyu, izi ntama niziramuka zibyaye abana bafite, abana b'intama bafite amabara menshi bazaba ari abawe, ab'ibara rimwe bazaba ari abanjye. Ukuboko kw'Imana kwavuganye nawe ari Berisheba. Mwibuke ko Berisheba Uwiteka amaze kuvugana nawe, yafashe ibuye arishinga ahandi arisukaho amavuta, aravuga ngo hano hantu mpise Beteli kuko hazaba inzu y'Uwiteka. Maze ahiga umuhigo, aravuga ngo icyo zajya mbona cyose nzajya nguha kimwe cya 10. Ba bandi batajya batanga icya 10 bavuga ngo ni amategeko ya Mose, oya, icyo gihe amategeko ya Mose yari ataraza, ni kera rwose mbere y'amategeko ya Mose. Muzumva inkuru za Melikisedeki mu gihe cya Aburahamu, muzumva izi nkuru za Yosefu, za Yakobo Plito. Ibyo byose arahiguwe umuhigo imbere y'Imana. Amaze guhiguwe umuhigo imbere y'Imana aragenda. Noneho ngo Imana ikiganza cy'Imana igakomeza kuba ku buzima bwe, bya bindi bumvikanye na sebukwe, intama
zose hafi nka 80 kugenda zikabyara abantu bafite amabara menshi ubwo abo bakaba ari aba Yakobo Labani yabiriye bakaba barakarakara kagaruka akavuga ati oya suko navuze birahindutse abibara rimwe nibo bawe aba amabara menshi nibo banje ukuboko kuwiteka kukaba ku buzima bwe abana bakavuka bibara rimwe benshi cyane noneho hagasigara bakeya bamabara yangaye ntibumvikana akamunyanganya mwibuke ko yari afite n'icyamugendagaho cy'uburiganya ku buryo yari yariganyije nawe yagomba kuriganywa uko byagenda uko ariko kose ariko icyo nshaka kuvuga aha yatenze imyaka 7 abona Leya yongera indi myaka 6 abona Rachel imyaka 6 akorera umukumbi yose hamwe igeze ku myaka 20 isezerano Imana yamubwiye ntirirasohora nta ninzira yari Yakobo yashobora kwibaza ibibazo byinshi akibaza ngo ariko mana ko ni we wambwiye cyangwa naba cyangwa nijwi numvise guseritari ry'Imana ese ni we twavuganye koko kuki mbasha gustragolinga bingana gutya ariko humura Yakobo uwiteka niwe wakubwiye haleluya uwiteka niwe mwavuganye kandi nubwo bitinda nubwo bitarasohora ariko biraje bisohore komeza witwara uko ugomba kwitwara mu masezerano ibyo uwiteka yakubwiye bizasohora intambara uhura nazo zirwanye mu buryo bwiza zirwane mu kinyabupfura zirwane wera imbuto nziza zirwane rwose zirwanana n'Imana Imana izasohoza ibyo yavuganye nawe amaze kugaruka ageze igihe aravuga ati no reka mva hangaha ntware umukumbi mfite ntware n'abana bangi n'imiryango yanjye ntahi wacu ntegereze ku witeka azasohoza amasezerano avayo avuyeyo kandi yavuyeyo asa naho atorotse sebukwe kubera ko atari kumwemera kujyana mu matungo maze sebukwe ngo agarutse baramubwira bati Yakobo yatwaye abagore be n'abana be n'ishoreke n'abandi atwara ndetse n'imikumbi yose aragenda ngo aramwirukankana aramukurikira bibiravuga ngo agiye kumugeraho ngo uwiteka aramubonekera aramubwira ngo Labani ndakwiyamye uramenye nugera kuri Yakobo ntugira ijambo umubwire ryaba iryiza cyangwa iribi mu yandi magambo uriya ni umuntu washinganywe uriya ni umunyamasezerano uriya ni umuntu navuganye nawe mufiteho umugambi uramenye utamugirira nabi uko niko uwiteka ajya agirira abanyamasezerano Haleluya abanyamasezerano bagenze nkuko bikwiri uwiteka arabarinda sinabo aba yarinze rya sezerano yabahaye aba yarinze bya bindi yabavuzeho ndetse n'umugambi wayo ku buzima bwabo ngo amugezeho abura icyo amubwira aramubwira ngo iyaba Imana ya so Imana ya Aburahamu Imana ya Nahori Imana ya so itavuganye nanjye wari kumbona uyu munsi ariko Imana ishimwe kwirwanirira abanyamasezerano Imana ishimwe kwirwanirira abo yahaye amasezerano n'abo yinjije mu mugambi wayo atwara Imana ze bari batwaye ibindi arabarekera baragenda nkomeje kuvuga iyo nkuru unakubwira uburyo byageze igihe Imana igasohoza amasezerano yayo icyo nshaka kuvuga aha nuko mu masezerano yose duhabwa mu masezerano yose Imana duha byanze bikunze dufite inshingano zacu tugomba kugenderamo tugomba gusohoza uko byagenda uko ariko kose Daniel arimo gusenga uzasomye muri Daniel ibice 10 arimo gusenga iminsi 21 Imana agitangira gusenga Imana yohereza ibisubizo yohereza ibyo yasengeye kugira ngo abyakire yarimo aririra ubwoko bwe ngo arangije amasengesho ayarangiza nta gisubizo yabonye ariko mu gihe arimo kugenda medita agenda atekereza ku bwiza bw'Imana atekereza ku ijambo ry'Imana uko agenda ku nkombe y'uruzi gutya ngo agiye kubona marayika aramubonekeye ngo amukubita ku bitugu aramubwira ngo Daniel mugabo ukundwa kuva umunsi watangiriye gushishikarira gushaka mu maso y'Imana Imana yumvise gusenga kwa yohereza ibisubizo ariko umwami w'ikirere cy'ubuperesi aratubuza aratuzibira araturwanya turuhangana nawe tumarana nawe umwanya muremure turwana kugeza ubwo Imana yohereje ubufasha marayika Mikayire araza umutware w'intambara araza rwana nabo arwana nabo tumari iminsi 21 yose bamugeze kuri ku munsi wa 24 maze bamuzanira ibisubizo shuti zanjye
abantu b'Imana Satani arabarwanya, arwanya umugambi w'Imana, arwanya ibisubizo by'Imana, arwanya amasezerano y'Imana. Ariko Imana ishimwe yuko itunesheza muri byose. Iyo twakomeje kwitwara uko tugomba kwitwara, tukagenda neza uko bikwiriye, iteka ryose turangiza ari twebwe tunesheje. So umunyamasezerano agomba kwitegura kurwana n'umwanzi no guhangana nawe, kandi uko tubikora, tubikora duhagara mu ijambo ry'Imana, tubikora dukomeza gutitiriza no gusenga no kwibutsa amasezerano yacu, no gukomeza kuba maso no gushaka mu maso h'Imana. Imana ibaho umugisha, kandi Imana ibagirire neza. Tuzakomeza kuganira kuri inyigisho. Shalom, shalom. Reka dusenge Imana. Turagushimiye Nyiringabo, Imana ya Israel, Imana yo kwizerwa no kwiringirwa. Tumaze kumva yuko abanyamasezerano bagomba kugira uko bitwara. Utugirire neza, udushoboze kwitwararika no kwitwara neza, uruhande rwacu turukore neza, kuko uruhande rw'Imana rwo rwose nta kibazo na kimwe rugira, kuko Imana ari yo kwizerwa, n'Imana isohoza amasezerano. Turagushimiye Mwami kuvugana natwe uyu munsi mu izina rya Yesu. Amen, amen, amen.